bakeneye amafaranga. Ntabwo bari buze kuvuga ngo hari ibintu hari ibintu I'm sorry to say so. Ndi umunyarwanda ndi proud y'igihugu cyanjye ndi na proud byonyine igitangaza makuru nkorera kintege gukora ibyo bintu I have to do that nyine ngomba kuba ndi kuri urwo rwego rwumva ibyo bintu ariko tujye twumva ikintu ntitukagendere mu mutego wo kuvuga ngo kunyungu ngo z'igihugu ngo kunyungu ngo z'umupira w'igihugu ngo kunyungu no turimo turamininga business my friend niba ikipe itakubonyemo amafaranga ari kwishyura andi so kubera gusa kuri umunyarwanda kubera kuri umwana w'umunyarwanda just bakure kugende gutyo gusa just for nothing heza kwizigira dukoresha inyurabwenge iyi ni business my friend iyo ni business so niba wenda ariko kunanizwa ntuze kubivanga impamvu n'umugabo ngo ntuze kubivanga niki nuko Olivier ajya gufata icyemezo gifashe ku giti cye good nibyo nkubwiye ntabwo yabuza abantu abumva bamufitiye izomuwe kugaragaza nabo amaranga mutima yawe ibyo simbyanze ariko narimvuze yes narimvuze umunyarwanda neza muduko nje narimvuze naringerageje kwanaliza scenario ivuga ngo kunanizwa bibaye yarananijwe afite donc afite uburenganzira mu musoro muri equipe equipe ikamwangira kugenda byaba ari ikibazo ariko bibaye gusa kuvuga ngo kubera inyungu runaka ngo nimundeke ngende ngo bizagenda gutya ntabwo bishoboka hari na case indi hari abantu bamwe bavugaga ngo rage ngo apere ngo yabaramwimye amezi atandatu ngo yigeragezwa ngo yifuza ko yagaruka nubwo wenda byaba atari byo reka nabyo tunabigarukeho bitwaye iki kuba apere yavuga iti twebwe ntabwo twumva umukinnyi wacu agomba gukora igeragezwa naza dukinire tuzamugurisha agiye kuduha amafaranga ijana ku ijana donc ari ikintu cyo kumva bino bintu nanone muri cadre y'ubucuruzi sibyo abantu ntibumve ko umukinnyi wese w'umunyarwanda ubonye uko ajya hanze bigomba guhita bimera nk'aho ari umukino w'abana ugafunga amaso ukirengagiza ibindi byose ukirengagiza ibyo wamutanzeho ukirengagiza ibyo wamushoyeho ugahita umiriza ku kanya gusa ako kanya ngo ngo igendere ngo nta kibazo ngo umwana w'umunyarwanda ngo ugende ugerageze ngo nta kibazo ngo none nta mafaranga twazabona ninde yawe ewe abantu bashora amafaranga ntabwo bishoboka hanyuma ibyo kunanizwa simbizi umuntu nagerageje ku gusaba ko yagira ikintu yatubwira kuri Kwizera Olivier n'umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mashami ntabwo yigeze abasha kunsubiza kuko niwe wari muri pozisiyo nziza cyane yo kumbwira nabo nk'abatoza batoza uyu mukinnyi icyo babitekerezaho gusa amakuru ahari nyirizina ava no kuri nyirubwite nuko namenye ko uyu munsi ngo bafitanye ikiganiro cyangwa se inama n'umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mashami Vensa mugaragu Olivier kubyarigana navuga ati abantu barimo barakora business ibya sante babekira ku ruhande icyo bivuze ariko abakunzi ba sport nabo bakamubona nk'umukinnyi nk'itaranto yaba igiye mu butaka igihe kitari bwagere wowe uvuga iki ku by'abakunzi benshi basaba Olivier kugaruka reka tubanze turebe ikintu muri rusange ni Kwizera Olivier n'umwana w'umunyarwanda iyo abayo bayo makipe yose yese nubwo bavuga ngo ni business ariko harimo no kuba bubakana ni niyo sport y'u Rwanda by'umwihariko no kugira ngo nk'abanyarwanda twese duhurize hamwe kugira ngo twiteze imbere muri sekiteri zose ni nyakubahwa chairman afande Mubaraka muganga chairman ikipe ya APR football club nuko nakuvuga ati twebwe tureba inyungu nka APR ariko none tukanarenga aho ngaho tukareba inyungu z'igihugu muri rusange kenshi ari kugaruka kuri ino politiki yo gukoresha abana b'abanyarwanda so nubwo ngo kubanza kureba ese Kwizera Olivier ni muntu ki afite amariki umupira amaguru hano mu Rwanda ikindi iyo turi kureba kuri ibi ngibi tujye twibuka no ku mateka y'igihugu cyacu aho turimo turava umukinnyi ashobora kuba ino ikino gihagezemo harimo n'umuntu we nko ku giti cye harimo n'ibyo n'ibyo muri background ye mu buzima yabayemo biri kumukoraho so nubwo ngo iyo bigeze aha ngaha rero icyo kintu cyarenganye uva muri business haro tugomba kugira kuko nubwo tuvuga ngo ni business ariko umupira wacu ntabwo turaba abapro bamwe bavuga bati buri muntu agomba kuba afite timu ntabwo rigani ntabwo buri mukinnyi ahandi iburayi mukinnyi afite team management yiwe nubwo ngo afitemo abaskoroge abaganga biwe abajyanama be nubwo ngo abo ngabo hano mu Rwanda kuko turaba abapro abo bajyanama ntabwo umukinnyi abagira ntabwo umukinnyi agira amuganga we ntabwo agira umuntu umwitaho nta muntu ugira umuntu umanagingira ni mpamvu rero nubwo ngo equipe sometime haraho bigomba kuba equipe igomba kuba nk'umubyeyi niko banzwe rero kuvuga ati ese niba koko Kwizera Olivier iyo bihagezemo yaseze umupira ese yoseze kubera iki ashobora kuba umuntu ku giti cye urabizi ko bakubaca umugani w'ikinyarwanda bavuga ati umutwe w'umwe w'umuntu umwe ufasha gusara
umutwe umwe ufasha gusara cyangwa wigira inama yo gusara wigira inama yo gusara muri rusange nuvuga ngo rero kwizera uri bushobora gusanga iki kibazo yavuze ko yagifashe nk'umuntu we ku gitike nta muntu agishije inama bashobora kuba kwanze kugaragara ese muri background kwizera Olivier yabaye hati byagenze gute ubu ngubu ibino bihera arimo asohotsemo bikaba byahorana na birabihe mu mutwe bikanga management yo ku gitike ikaza kwanga agafata kino cyemezo sino bavu rero nk'ama equipe yaba nk'ama equipe n'abatoza nko kwizera kwizera bivuze umva ko uno munsi hari gona ko n'umutoza ikipe y'igihugu aza kumuganiza no wangu ni umukinnyi ubukeneye ko ubu ngubu none bihagezemo kubera 27 ntabwo ari igihe kiza cyo kuba yasezera ubundi ku myaka 27 gusezera kubera ko hari indwara y'umubiri yanze cyangwa se hari imvune yanze burundu ugasezera umupira amaguru ariko ntabwo kino gihe cyari igihe cyo kuba yasezera cya kwizera Olivier byo kuvuga ngo ni business rero twebwe bijyanye n'umupira amaguru kuko n'abakinnyi bataraba amakipe rimwe n'isamutema ngoma kubona ababyeyi ku makipe byo kuvuga ngo ni business ashobora kuba harimo business ariko n'urwanzukore bavuga ati reka tubanze tube ababyeyi umukinnyi tumutumu transforme tuyere dutume aba umuntu muzima none business itegerezwe nyuma ruko umukinnyi yabanze gukora ku mukinnyi ariko ntiwavuga ngo impamvu nseza uyu mupira ngo ntuhuye n'amanani za yet we know ibibazo wagize twebwe turabizi rero niho nge navuze ibyo rero nibyo bita gukurura amaranga mutima ya public kugira ngo ugaragaze ko ikibazo cyawe ariko na public ariko rigane urimo urabivanga ntabwo mvuga kubivanga ko mutero nduvuga ngo icyo ndimo ndavuga ntuze gufata Olivier ngo iyi statement uyigiriye iyi statement si ya Olivier ubwo ni ya mutangazaje good sibyo aho nabyumva wabyumvise kuko ntuvuga ngo ntagara Olivier wagiye kumbuga akavuga ngo kubera ko mwambangamiye muri ubu buryo ndabihagaritse iyo ni imwe mu mpamvu mutangazaje ahubwo yatubwiye ati hari n'abantu hari n'ikintu yavuze cy'urwango by the way nuko nigeze mukurikirana ngo mubaze ngo urwo rwango rwaturutse ariko icyo ni ikiganiro hagati ye nawe cyavuyemo ko hano abantu bagiye bamubangamira cyo kuri cyo duhurizaho na mutaramu kandi kiri cyo ibyaba byarabaye byose nabyo twagarukaga hejo Olivier Imana afite ni Imana idasanzwe ni umuntu wo kwegerwa abantu bakamufasha bakamugira inama bakamugarura nange rwose ino campaign ya rwose kwizera ko Olivier yagaruka yakwizera agaruka ndeshyigikiye cyane nge na nemera yuko mubazamo abanyarwanda beza nabonye wenda se nababonye bose ariko urebye Bakame ukareba Ndori na Olivier ni bo bazamu ku bwanjye badasanzwe mu mateka y'u Rwanda Olivier yari umwe wari kuzajya kuri urwo rwego rwabo ndetse yashobaga no kuharenga urebye urwego yari ari kugenda naho ku rwego mpuzamahanga hanze y'igihugu kuko wenda ntibanageze mu mahirwe nkawe byaba bibabaje wa mugani ku myaka 27 tumutakaje gusa ngo icyo nasaba nawe ku ruhande rwe nubwo afite nyine background aho yakuriye byanyuzemo byinshi nibyo avugaho byo gukoresha ibiyobyabwenge bishobora kuba hari uburyo bimuhesha isura mbi ino nshuro Olivier niyemera kugaruka nawe yitekerezeho umwe mu bafilozofi bitwa Platon yavuze icyo kintu gikomeye cyane aravuga ngo rimwe mu masomo akomeye umuntu agomba gufata ari ku isi igakwitsinda ubwawe donc always ushake impamvu ganira n'umutima wawe witsinde donc wemere uvuga uti ibi bintu nanjye ubwanjye birandindije no kuba wewe wakwicara ubwawe ukisuzuma ukisubiramo ukareba ko nawe uri misoci ese kigoroye utaza kugarura Olivier ugarutse ariko akunda akazajya mbaka abantu bazahora binginga binginga nawe yitsinda umutima w'umuntu umutsinda utangazaje ubumva ku byifuzo bya Olivier ukurikije ikiganiro mwagiranye ubumva Olivier kugaruka mu mupira kongera kukunda no kumva yuko ari ubuzima bwe kuko hari ibyo wamugejejeho ni nabwo ubuzima bwe ni nawo wamutunze igihe kinini ubona bizagenda gute bizanyurahe kugira ngo Olivier yongere kwemera gukinira ikipe y'igihugu n'umunota umwe n'igice ufite kuri icyo kibazo ndabyemera ko Olivier we kugaruka umupira yagaruka ntabwo ari ibindi shoke byinshi yahuye nabyo byavuga ngo naragiye agiye kubera ko yanze burundu umupira afitanye we na kiganiro nk'uko babivuga n'umutoza afite ikiganiro n'abo bantu bo muri minisiteri bashobora kuba wenda nabo babyumvise nabo bakabona ko wenda bashobora kumutabara ariko Olivier bitayari kuba yagaruka mu kibuga akaba yakina urumva no kwitekerezaho kuko nawe aravuga ati muri gereza nakuye amasomo menshi ariko nyuma yaho ibyo nasanze mvuyemo urumva yankutushe numvaga namaze kugira icyo nitekerezaho namaze kubumenya ikibi ni cyiza nari nayo mpamvu wenda bishobora kuba yahisemo kuriya ariko
Olivier kugaruka mu kibuga byo kwera abantu benshi bagiye musaba ndetse arabibona igisigaye nakukabazo karima aho hagati kagomba kuganira n'abantu bakomeye batari twebwe nabo bakamukemura icyo kibazo then Olivier nawe akagaruka mu kibuga. Ngushimire cyane mutangazaje ubwo turi kumwe cyane kuko isaha ya makuru irageze ubwo turaza gusubira. Mu gusoza birumvikana nkuko nkuko warubikomojeho Reagan ni ukuvuga ngo buri ruhande rurebe icyo rwakora rurebe icyo rwakora niba ari abagomba kuganiriza Olivier bamuganirize aba bose banditse ngo garuka Olivier bamugaragariza urwo rukundo bamuhiyo comfort hanyuma nawe wa mugani kwizigi wabonye ko saba sportif gusa kuko wabonye ko na ba Miss wabonye ko nka Miss Jolie Mutesi nawe yanisa avuga ati numwe mu gihe gitona nabashije gukurikira umupira maguru numwe mu bazamu nishimiye nawe irabonye ko yanditse ubutumwa buvuga ati kwizeraga ko abonye ko abantu benshi cyane cyane urabizi ko cyaje mu gihe cyacana abantu benshi bakurikiraga umupira maguru bose rero bari kuvuga bati kwizera na Olivier bagiye Mozambique cyane Olivier twaba tumutakaje twaba dutakaje umuntu ukomeye nge ndashyigikira icyo kintu agaruka abantu bamugaruye umugire inama ariko nawe icyo gitekerezo atsinda yitsinda ubwe arenge amakosa.